coach umaze kongera amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport na amasezerano angana iki? Ni amasezerano y'umwaka umwe. Iki gihe wari umaze mu ikipe ya Rayon Sport umwaka ushize mwashoboye gutwara igikombe cy'amahoro mutsindira itike yo gusohoka. Umwaka wakugendekeye gute we ku giti cyawe nk'umutoza wungirije? Ni umwaka utandukanye n'indi yari yawubanjirije, ntekereza ko hari icyo byafashije mu gufata umwanzuro wo kuhaguma. Navuga ko ni umwaka mbere watangiye neza, ni umwaka twatangiye neza twitwara neza, nubwo byaje kuzamo hagati bisa nkaho bije kuza bitagenda neza, wenda intsinzi ziburaho gatoya, ariko nanone ari umwaka icyo nishimira nuko umwaka warangiye neza, by'umwihariko nubwo objectif yari ibikombe bibiri, gutwara shampiyona n'icyamahoro, ariko twabashije gutwara igikombe cy'amahoro tukabona n'itike isokera igihugu mu ikipe ya Rayon Sport. Nicyo cyatumye ufata umwanzuro wo kuhaguma? Icyaguhindura ibitekerezo ni iki? Navuga yuko Rayon Sport ni ikipe nkuru, ni izina rikomeye cyane hano mu Rwanda, usibye no hanze y'u Rwanda. Hari byinshi, ziba ari parametre nyinshi zigiye zitandukanye zatumye umuntu ari we wese yakwifuza kuguma mu ikipe ya Rayon Sport. Warayikiniye, uza no kuyitoza. Uramutse ugiye nko kugira inama, kuko umutoza wungirije aba yitezweho kugira inama umutoza mukuru utaragera mu Rwanda ariko nawe uri hafi, ni ubuhe buryo wasobanura Rayon Sport uyisobanurira undi muntu utayizi? Rayon Sport mbere na mbere ni ikipe y'abafana, ni ikipe y'abantu benshi, ni ikipe abafana bayo batandukanye n'abandi, ni ikipe abakunzi bayo ari abagera ku kibuga bataraza, ahariho hose ifite abantu bayishyigikiye benshi kandi bayikunda, baba bashaka ibyishimo buri gihe cyose. Icyo nasobana kuri Rayon Sport umuntu wese uje kuyikoreramo ni ukugerageza guha abafana cyangwa abakunzi ba Rayon Sport ibyishimo, nibyo baba bakeneye mbere na mbere. Ni igitutu ahari? Navuga ko ni igitutu, ariko igitutu cyiza, kuko nabo iby'umwihariko nabo abo bafana icyo gitutu hari ibyo bigufasha, nawe bigufasha no muri kariyeri yawe kwitwara neza. Uhisemo kongera amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport nyuma y'imyaka myinshi wari umaze gukorana na staff technique iyobowe na Haringingo Francis Christian. Kuri inshuro ntabwo muri buze gukomezanya, ni umwanzuro kugoye kuwufata, byagenze gute? Bidusobanurire. Murakoze. Hari ingingo twari tumaranye imyaka 6 dukorana. Navuga ko ntabwo biba byoroshye gutandukana n'umuntu mwe musanga umaze kumenyerana, ni umwanzuro ukomeye, ariko ntacyo navuga, gusa ni ugushimira n'uburyo twakoranye neza. Ubwo ni kariyeri n'ubuzima, umuntu atangiye ubundi buzima n'indi kariyeri, ariko gusa ni ukumushimira uburyo twabanye, ni staff twakoranye neza, twabashe kugera kuri byinshi bishoboka. Ndizera ko nta byinshi navuga usibye gushimira uburyo twabanye. Umwaka tugiye kwinjira muri butandukanye n'iyabanje, Rayon Sport yongera gusohoka mu marushanwa ya CAF, ibintu yaherukaga mu 2019. Ijambo amatsinda rihora mu mitwe y'abakunzi b'umupira w'amaguru. Uri umunyamupira, urabona bishoboka kuri iyi nshuro? Intego utekereza ko muri buze kwihaniye izihe? Mwanaganiye n'ubuyobozi amasaha menshi, gahunda ni iyi? Gahunda nk'uko bivuze ni amatsinda, ni ikipe gerageza kwiyubaka abakinyi uburyo n'uburyo. Rayon Sport ubona ko iri gutandukana n'iyi minsi ishize, mu myaka ishize yari irimo, ubona ko hari evolution ihari, ari uburyo ikipe ibayeho, ari uburyo abantu bari kugura abakinyi, uburyo bari gushaka n'abayobozi, uburyo bari gushakira uburyo ikipe ibaho. Ndizera yuko gahunda ni amatsinda, ni ukugira ahashoboka hose kure, tugaha ibyishimo abanyarwanda, by'umwihariko abakunzi ba Rayon Sport. Murakoze cyane. Murakoze nawe.